urashaka kumenya ko hirya no hino mu gihugu bari guhangana n'ingaruka zatewe n'icyorezo cya coronavirus, urifuza se kumva inama zitangwa n'impuguke, abasesenguzi ndetse n'abayobozi mu nzego za leta? Akurikira ikiganiro ejo. Iyo mihindagurikire rero y'iby'abantu bakoraga isaba ko abantu bahindura, navuga imitekerereze ngiye ko narabyumvaga, numvaga ko ifata abasaza ubundi gukora, ariko nkagerageza no kwizigamira. Ndi kugerageza gukoresha umutwe wanjye uko mbishoboye kose kugira ngo ndebe uko nabaho. Ganiriza umuryango wawe nibura rimwe ku munsi mu rugamba rwo kumira icyorezo cya COVID-19. Kurikira ikiganiro ejo kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu isaa 12 z'umugoroba kuri Radio Izuba ivugira ku ijana ndetse na Radio Ishingiro ivugira ku ijana na 7.5 FM. Ikaze mu kiganiro ejo cy'uyu munsi. Iki ni ikiganiro cya 28 mu biganiro 30 muzagezweho n'umuryango Ejo Youth Echo ku nkunga y'umuryango w'umwe bw'ihugu by'Uburayi, hagamijwe kubaka ubushobozi bwo guhangana n'ingaruka zatewe na COVID-19 mu Rwanda. Mu Nkambi ni hamwe mu hantu haba abantu benshi kandi batuye begeranye. Mu kiganiro ejo cy'uyu munsi tugiye kurebera hamwe uruhare rw'impunzi mu kurwanya ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19. Turaza kandi no kumva gace ka 28 k'ikinamico sigasira. Iki kiganiro gihagarariwe na Nigena Roger, Mizero Crispin ari ku buhanga bw'ibyuma, naho njye mugiye kubana mbagezaho iki kiganiro nitwa Nicole Giraneza. Ntimujye kure. Asobanukirwa uburyo bwo guhangana n'ingaruka zatewe n'icyorezo cya COVID-19 mu Rwanda mu kiganiro ejo. Mbere yo gutangira iki kiganiro, reka tubanze twumve icyegeranyo kigufi ku ishusho rusange y'inkambi zo mu Rwanda twateguriwe na Noel Mani Ishimwe. Turagaruka mu kanya. U Rwanda rucumbikiye impunzi zisaga 140,000 ziganjemo iz'Abanyekongo n'Abarundi, nk'uko bigaragazwa na Minisiteri ishinzwe ubutabazi mu Rwanda ari nayo ishinzwe impunzi. Izi mpunzi ziba mu nkambi zigera kuri 6, arizo iya Kiziba icumbikiwemo abagera ku 17,000, hakaba inkambi ya Gihembe iherereye mu ntara y'Amajyaruguru mu karere ka Gicumbi iriyo kuva mu mwaka w'1997. Minema ikagaragaza ko mu kwezi kwa Gashyantare mu mwaka w'2019 yari irimo impunzi zigera ku 13, mu gihe inkambi ya Nyabiheke iherereye mu karere ka Gatsibo mu ntara y'Iburasirazuba ibarurirwamo impunzi zigera ku 14. Mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Nyamagabe naho hari inkambi ya Kigeme icumbikiwemo ababarirwa ku 20. Muri iyi ntara kandi hakaba indi nkambi ya Mugombwa mu karere ka Gisagara. Minisiteri ishinzwe impunzi ikabigaragaza ko muri Gashyantare mu mwaka w'2019 yari irimo impunzi zisaga 10,000. Inkambi ya gatandatu muziri mu Rwanda ni ya Mahama, ari nayo nini irimo umubare munini w'impunzi. Iherereye mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Kirehe, ikaba yarashyizweho kuva muri Mata mu mwaka w'2015. Ubu ikaba ibarurirwamo impunzi zisaga 55,000 by'impunzi z'Abarundi. Mu Rwanda kandi hari ibigo bifite imiterere nk'iyi nkambi byakira bikanacumbikirwamo ku buryo bw'agateganyo impunzi, ndetse n'Abanyarwanda bahunguka bavuye mu mahanga mbere y'uko bagezwa aho bakomoka cyangwa berekezwa mu bindi bice. Ibyo bigo ni Ikijote mu karere ka Nyabihu, Inyarushishi mu karere ka Rusizi, Inyanza mu karere ka Nyanza, ni Bugesera Gashora mu karere ka Bugesera. Ahi Bugesera ni naho haherutse kwakirirwa by'agateganyo impunzi zavuye mu gihugu cya Libya. Iki nkambi n'ibigo bicumbikirwamo impunzi bihuriraho haba mu Rwanda no hirya no hino ku isi, nuko impunzi zibamo mu buryo bwegeranye, hakabaho ubucucike ndetse n'ubuzima buba bugoranye. Mu matangazo ya buri munsi amazi iminsi agaragazwa na Minisiteri y'Ubuzima mu Rwanda, yerekana ko icyorezo cya COVID-19 cyageze no muri zimwe mu nkambi. Urugero naho tariki ya 28 kwakira umwaka 2020, mu mibare y'abatangajwe babonyweho ubwandu bwa COVID-19 bagera kuri 45 uwo munsi umwe, abagera kuri 40 muri bo barabo mu nkambi ya Mahama. Ikigo cy'igihugu cy'ubuzima mu Rwanda RBC gisobanura ko iyo abantu bari hamwe ntibabashe gufata ingamba zikwiye zo kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19, arimo guhana intera, gukaraba neza intoki n'amazi meza n'isabune, gupfuka umunwa n'amazuru neza COVID ibibonye icyuho cyo gukwirakwira ku buryo bworoshye. Uyu ni Dr. Sabin Sanzimana, umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC, uherutse kubikomozaho kuri radio y'igihugu. Icyorezo mibare minini yari kugaragara mu nkambi z'impunzi, no kuvuga ngo mu nkambi niho COVID iri cyane, bisobanura ko abantu bari ahantu hamwe ari benshi batabashije kubahiriza za ngamba nyine zo guhana intera no gukaraba no kumunwa n'amazuru. COVID nyine ibona icyuho, ariko ahantu hari abantu begeranye batafashe ingamba zikwiriye, aho ngaho niho COVID nyine yo
yishimira. Ministeri ishinzwe ubutabazi mu Rwanda Minema ari nayo ikurikiranira hafi bijyanye n'impunzi igaragaza ko mu mpunzi zisaga 140,000 ziri mu Rwanda 92% baba mu nkambi zigiye zitandukanye kandi babeshwaho no gufashwa n'imiryango ifasha imbabare n'iyita ku mpunzi naho 8% bakaba mu mijyi cyane cyane Kigali na Huye. Muri izi mpunzi harimo 52% zikomoka muri Kongo naho izikomoka mu Burundi ni 47%. Iki ni ikiganiro ejo njyewe nitwa Noel Manishimwe. Turamushimiye Noel Manishimwe. Ngo nubwo kuba henshi impunzi zituye zegeranye bishobora kongera ibyago byo kwandura COVID-19 no kuyikwirakwiza, impunzi zicumbikiwe mu nkambi zitandukanye mu Rwanda zirimo inkambi ya Mahama, Kigeme, Mugombwa na Gihembe twaganiriye zo zivuga ko nubwo izi impungenge zihari zikomeza gushyira mu bikorwa ingamba zashyizweho na Leta y'u Rwanda mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Reka tubumve. Nkatwe hano mu nkambi tubayeho mu buzima bwihariye, uretse kuba twavuga ngo Imana yonyine, kubera ko urabona amazu yacu ni matoya, ni inzu y'icyumba kimwe na saro, harimo abana mu muryango 9, 8, 6. Urumva ni uruhurirane rwinshi cyane. Dukurikije uko RBC igenda ibivuga mu matangazo yayo, buri muntu yambara agapfukamunwa kandi akagerageza gukora amazi meza n'isabune, buri gihe akirinda kwikora ahantu hariho hose, kandi ukirinda gukora ingendo zitateganijwe, no kwirinda guhagarara mu bantu benshi, ugahana intera n'abandi bagenzi bawe muri kumwe. Amavomero, amatuwarete turabisangira cyane bitewe n'uburyo dutuye, ariko turagerageza tukirinda. Uruhare rw'impunzi twakomeza kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19. Impunzi dufite uruhare runini mu kwirinda COVID-19 ndetse no dupfukamunwa aho tugiye hose turatwambara, ndetse na metero ahantu hari uruhurire rw'abantu benshi ntabwo tukihajya cyane, kuko tuzi neza ko nabyo biri mu byakurura COVID-19. Nta mushyitsi kinjira hano mu nkambi atanyuze ku buyobozi ngo abanzamye aturutse no kumupima. Birumvikana nabyo byaba intandaro. Niyo mpamvu nyine zo gukaraba cyane gutyo no kwipimisha inshuro nyinshi no gutanga amakuru y'abantu binjiye mu nkambi. Igihe nta rugendo ufite rwo gutuma uva mu rugo uguma iwawe, ko mu nkambi utayikwe hanze ntago yagusangamo. Hari ukuntu tujya dukora ubugaro ukagashyira hanze ku buryo iyo ugeze mu rugo urakaraba. Abenshi mu muryango w'iwacu bafashwe n'iyo ndwara, ariko njye nabashije kuyirinda. Icyo ni kubasha gukora ni uko ndi kugira ngo mbashe kwambara agapfukamunwa neza, kandi nkaraba intoki n'amazi meza n'isabune, ntanga n'intera ya metero hagati yanjye n'undi muntu. Nyuma yo kumva batwaganiriye, nawe uduteze amatwi wadusangiza igitekerezo cyawe kuri 0787 58 14 11 cyangwa se kuri 0788 02 82 32. Wanadusanga kandi ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Instagram, Facebook na Twitter, wandika Ejo Youth Echo bifatanye. Bamwe mu bayobozi b'inkambi zicumbikiye impunzi mu Rwanda bavuga ko hakomeje gukorwa byinshi mu gufasha impunzi kwirinda icyorezo cya COVID-19 nubwo uburyo bw'imiturire bukiri inzitizi kuri bo. Ese ni izihe ngamba zihariye bashyizeho? Ni mu kiganiro mugenzi wacu Ishimwe Honore yagiranye n'abayobozi b'inkambi za Mahama, Kigeme na Gihembe. Nitwa Ganeza Andre, akaba ndi umuyobozi w'inkambi ya Mahama. Kugira ngo winjire mu nkambi ugomba kubanza gukaraba ugapimwa n'umuriro. Iyo uri mu nkambi ntugomba kwegerana n'abandi cyane udashyizemo metero nk'uko itegeko ribigusaba. Usanze umuntu arwaye COVID rero nta bimenyetso afite aguma mu rugo, ibyo twita home based care, kuko niyo gahunda y'igihugu. Kuko abarwayi bose dufite nta n'umwe ufite ikimenyetso. Ikindi dushingiye ku mibare ya RBC bigaragara yuko tumaze kugira abantu barenga 50 bakize. Abasigaye rero barwariye mu rugo ni abantu 62. Abantu bose tuzabapima, ubu ni bwo umuntu yatangaza yamenya ngo abakize ni bangahe muri abo ngabo, abatarakira ni bangahe. Bivuze ko n'inzu mu nkambi z'abo bantu barwaye abandi barazizi, nta muntu wemerewe gukora y'ingendo. Soko y'imbere mu nkambi umubare niba hageramo abantu 300 dushyiramo batanu. Nta nsengero zikora, gusa nk'inkambi ntituri ibyo duhuza. Usanga dushobora kubona amazu 3 cyangwa 6 asangira ubwiherero, asangira aho bakarabira, asangira n'ivomo. Twashyizeho usanga muri za kominote zishobora kuba zifite abantu bafite COVID, bafite uburyo bagomba kubonamo amazi bwabo bwihariye. Ni ukuvuga ngo we ntajya kuvoma baramuvomera amazi bakayamushyira, n'ubwiherero bwabo twarabubahaye naho gukarabira habo abandi batatu.
rwa ruhare rwa wa muturage wo mu Nkambi ya Mahama we ruburuye uruhare rero rwe nukumva yuko agomba kohereza amabwiriza n'inama bamugirishe utarwaye nawe agomba kumenya ko urwaye azagiye kizagera gakira akongera kugaruka mu bikorwa bye ariko kwambara agapfukamunwa byo no kwigisha ntabwo twavuga ngo abantu bose bakambaye neza uzabona umukecuru yagakuyeho yakamanuye rwa rubyiruko nibahura rwongera umubwire bati umukecuru wambara agapfukamunwa neza bicara twigisha ariko ntabumvira rimwe abarwariye mu rugo ari kujya kuba mukabo nta ruhavuye urimo atembera mu gihe inama yo gusubira ariko yari yavuyeyo njyewe nitwa Emmanuel mutuye Yezu umuyobozi w'Inkambi ya Kigeme bice byose by'Inkambi byose birimo kandagira ukarabe bice byinshi ahantu hahurira abantu mu nzira zinjira mu Nkambi inshuro zigeze nko muri eshatu impunzi zibona udupfukamunwa none n'uruhare rwabo impunzi muri rusange dufite urubyiruko rugera kuri 30 rukora nk'abavolonteri bafasha impunzi muri rusange kubibutsa amabwiriza intera hagati y'abantu n'abandi nayo iyo gahunda nayo irahari muri rusange amabwiriza yose yo kwirinda COVID mu Nkambi ya Kigeme naho arakurikizwa nk'uko bimeze mu gihugu muri rusange mu miturire inzu usanga nyinshi zinegeranye uburyo bwo kwirinda icyorezo twebwe hari gahunda yo kugabanya ingendo mu Nkambi abantu bagenda hagenda abantu bafite gahunda hakabaho ibipimo bisanzwe mu Nkambi ikindi abantu benshi bafasha impunzi habayeho kurimita urugero nk'ubuzima batanga ibyo kurya ku mpunzi abakoresha isuku muri rusange habayeho no kugerageza kugabanya ingendo haba arabinjira mu Nkambi n'abayisohokamo ubwo nabugawe uburyo cyane cyane ukurikije imiterere y'Inkambi muri rusange twagize abarwayi 23 ariko bose ubu barakize barataha ibyo rero banabyumva cyane kuko buri icyorezo abantu cyagezeho babyumva cyane icya mbere ni ukubahiriza amategeko n'amabwiriza yo kwirinda icyorezo ubu ni umusanzu wa mbere ubu ni umusanzu ubu ni kuko nabibabwiye dufite urubyiruko n'abandi bavolontari muri rusange bafasha bagenzi babo tuzajya ku giti cye abanzi bubahiriza amabwiriza kuko ibyo nibyo duhoramo abenshi tubona banabyumva ariko gukomeza guhangana n'icyorezo ufashwa barafashwa guhera ku myaka igomba kwambara udupfukamunwa babaha peya ebyiri uburyo benda no kubaha izindi peya buri munsi bafite imodoka igenda mu Nkambi n'umubiri igenda babwira abantu kwirinda kugira gute hari ndetse ari na yisi volontiya bagenda bareba umuntu utambaye agapfukamunwa social distance ariko social distancing iyo ni ikibazo kuri bo kuko niyo bicaye ku rubaraza rwabo urugo n'urundi biba byegeranye barakoze aba bayobozi b'Inkambi tugeze muri wa mwanya wo kumva ikinamico sigasira turagaruka mu kanya dukomeza n'ikiganiro iyumvire igice cya 28 cy'ikinamico sigasira duherukana Nkusa atabaza metode amubwira ko yarembye ariko kandi Ruzindana na Mukesha bari bakomeje kwitana ba mwana ku rupfu rw'abana babo bimeze bitubu wicikwa Ese wabaye ntunganyirize ifumbire mito Mama rwose ntukansetse ifumbire akakanya ntarangiza no kurima Ese waza magufasha mama urumva wakize se kayite Wapi narambuye kuryama pe aho ko zaranguhingira ndebe ko ngarura gateke Wagiye kwa muganga se ubwo ni gripe gusa cyangwa harimo na malaria Mfite se rero ukuntu ma mperezo iyo suka nguhingire Asiwe uranciriye wakantu wagiye witsa mu rufashe kumuntu kwanza ajya gushaka ibinini Iko kayite kara ane wabo twite ubunda kaguru kawe n'amajoro yawe ya buri munsi ndakureba ibiko babikankuka Ese wauzi yahuza inzoga kugeza ryari Ruzinda mana we ari kwampaye amahoro muke kwampaye amahoro kuko ntagishaka kugukubita wankubise se ko nabimenyereye Nabana banje barabishe nkanswe. Mukesha. Wananiwe gusigasira ubuzima bwacu nyine uhitama kubusesa. Gusa ibyo tunabireke. Ubundi nashaka kukubwira ko nashatse abakozi babiri. Ngiki? Ubwo nibaza umwe muri twe ari bubereke ibyo bakora. Abakozi bikize kandi. Umwe azajya yita ku nka no kuzibyaza umusaruro. Undi yite ku mirimo. Ngiki? Gusa biratangaje cyane ukuntu dufite imitungo n'amatungo ariko ntitubibyaza umusaruro uko bikwiye. Kubera imyiryane duhoramo Ruzinda ubi kini cyo gihe ntabwo nabura abana banjye ngo mbure namikoro none se niko bariya nibo bakoze bavugaga muke to reba mu marembo sibariya navugaga da none
ariko buriya nabari abapolisi niwe bashaka. Ngo wiki? Nje bashaka. Kuva fisi na madudu bapfa hakozwe iperereza ry'icyatumye biyahura. Kuko kwiyahura kwabo ntago byumvikanaga. Biza kuba ngumbwe ko ntanga makuru yuko waduhohotera. Ariko muke koko. Buriya wabona iperereza ryabo hari icyo ryafashe. Ayiwe. Ibyanjye birarangiye pe. Muke. Kwari ngengenye nusigaranye wabatangiriye ku muryango ukabansa biri babazi tangiye cyangwa ukababwira ko wibeshye ku makuru wabahaye sibyo sheri ngo sheri sheri wanje Ese ko ndyanjye nyine nokuvuga ko mwese mwarangije kurya mama none se mito ko ari wowe utashye utinze ugira ngo iyo biza kuba atari uku gukingurira simba naryamye Egoko bize saha uzuko na saa tatu zitaragera ntumbwire ko nakayita se yaryamye uwa yaryamye kare cyane aracyarwaye se reka nuko aba yinege kazi ntumuzi se aha ahubwo burya njye kumureba mbega ite umutwe uri kurya ndumva nacitse intege burundu pe ariko nawe ukabye indwara ubwo nakavumbi kabayemo kenshi iyo rose cyane buke ejo nzagusoromera umunyu na gisaka n'umusave bizahita bikira gripe rega sina ngombwa kuyijyana kwa muganga ibyo byatsi ugiye kunsoromera se biratuma nanafunguka mu gatuza ndeke guhumeka nabi mama cyane rwose Kayitesa ararembye. Ese ubiye ni gripe gusara? Ruzindana na wahinza umushyitsi. Aba bapolisi se koko niwe baje kujyana. Naho ubutaha. Reka twese hamwe dusigasira amagara yacu. Ntaba ari nge cyangwa wowe ukwirakwiza COVID-19. Niyumvira iby'agace k'uyu munsi k'ikinamico sigasira. Ushaka kudusangiza igitekerezo cyawe kuri ikinamico, watwandikira kuri 0787 578 1411 cyangwa se kuri 0788 0282 3232. Wadusanga kandi ku mbuga nkoranyambaga arizo Instagram, Facebook na Twitter, wandika Ejo Youth Echo mu ijambo rimwe. Bakunze ibikiganiro ejo tugeze none mu mwanya wo kumva ibitekerezo mwatugejeje muri iki kiganiro tugezweho na Christelle Wikeze. Turagaruka tugana ku musozo w'ikiganiro cyanone. Ikaze Christelle. Niko urakoze bakunze ibikiganiro ubutumwa bwa none ndabuhera kuri Sam Kabera uri mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Gatsibo aho yagize ati nkurikije imiturire y'impunzi biragoye kwirinda COVID-19. Atari ku bushake nibwo bwa mbere bagiye bihitamo abakorera bushake bazajya babibafashamo. Nzambazimana Telesfore yagize ati mu Nkambi niho hari kugaragara umubare munini w'abanduye COVID-19. Icyakorwa ni ugukomeza gukora ubukangurambaga mu kwirinda COVID-19. Hakajya hapimwa abantu binjiye buri munsi ndetse n'abasohotse. Hagakomezwa gukoreshwa n'amatangazo akangurira abari mu Nkambi kwirinda bakurikiza amabwiriza. Dukomereze kuzambazimana Samson uherereye i Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara yagize ati tugomba gukomeza kwirinda kuko n'icyorezo tuzakomeza kubana nacyo kugeza umuti cyangwa urukingo rubonetse. Dukomereze kuri Dusabimana Marie Devote aho yagize ati icyakorwa mu Nkambi mu kurwanya COVID-19 icyambere ni ugukomeza gukurikiza amabwiriza hakorwa ubukangurambaga buhoraho ndetse no gutera inkunga yo kugura udupfukamunwa ndetse n'ibikoresho by'isuku abari mu Nkambi. Reka ubutumwa bwa none buhindire kuri Ragwa Erike uherereye Remera mu mujyi wa Kigali aho yagize ati nge nakuriye mu Nkambi ya Nyabiheke. Hari amazi aba yegeranye cyane kandi ibikorwa byinshi bihuza abantu bo mu Nkambi bituma banigirana. Aturugero kuvoma bavomira isaha imwe kandi batonze umurongo. Bakunzi b'ikiganiro mudukurikiye ubutumwa maze kwakira bwa rubu ariko nawe udukurikiye wakomeza ukabwohereza ndakomeza mwakire. Nikore wasubirana ijambo. Urakoze Christelle. Mboneyeho no gushimira mwe mwese mwadusangije ibitekerezo byanyu ndetse namwe twabanye kuva mu ntangiriro z'iki kiganiro. Tuzongere ku munsi w'ejo aho tuzaganira ku myitwarire y'abaturage nyuma yo gukomorerwa ibikorwa. Mwakoze kubana natwe. Nshimiye bagenzi banjye bamfashije kubategurira no kubagezaho iki kiganiro cyari gihagarariwe na Nige na Roger, Mizero Crispin ari ku buhanga bw'ibyuma. Nitwa Nicole Gira neza. Mukomeze kugira ibihe byiza. Ou
urashaka kumenya uko hirya no hino mu gihugu bari guhangana n'ingaruka zatewe n'icyorezo cya coronavirus urifuza se kumva inama zitangwa n'impuguke abasesenguzi ndetse n'abayobozi mu nzego za leta akurikira ikiganiro ejo iyo mihindagurikire rero y'iby'abantu bakoraga isaba ko abantu bahindura navuga imitekerereze ngiye gukora byumvaga rumvaga kwifata abasaza ubundi gukora ariko nkagerageza no kwizigamira ndi kugerageza gukoresha umutwe wanjye uko mbishoboye kose kugira ngo ndebe uko nabaho ganiriza umuryango wawe nibura rimwe ku munsi mu rugamba rwo gukumira icyorezo cya COVID-19 kurikira ikiganiro ejo kuva kwa mbere kugeza kuwa gatanu isaa 12 z'umugoroba kuri radio izuba ivugira ku ijana ndetse na radio ishingiro ivugira ku ijana na 75 FM